umuntu ari gusaba utuntu dukeya noneho akagira ngo bikarangira utumwimye n'utwo ngutwo bikarangira noneho ashaka byinshi uko wareba wende no muri struggle y'inkotanyi zatangiye zishaka kwitahira gusa ugatibwa tukitahira ibibindi tukaganira abantu bakitahira tuzavugana tugeza ibintu bitazaravugana bigeza aho rero wanze iyo goye umuntu ufite imbaraga afite ikintu gusaba birangiraho gubuze byose dazi ko hari habahawe biturire ngo nkunde ndabirukane bakonona ngo ndabirukane kugira ngo nce sigara ndi umwe ngo nce mbure uwo dukorana nagira ndababwire sinzi ko hari ishyaka rya politiki ry'abarundi rishobora kuba rifite ofisi i Kigali ifunguye ndababona muhinduka mudahinduka ntaho ndabafise ndabashira kuko ndazi ko n'abazoza aricyo kimwe rega neva n'ibindi yavuze yifatiye mu minwe yivugiye ko yifatiye mu minwe ikibazo cya Karubira ariko ibyo byose Karubira harya si bari likide we bari likide ibyo byose yarayifashe mu maboko icamo gitoro ntimuzavuge ngo nubukene none ni kubera iki ijambo rivugwa ryonye na rigitoro hari ikindi kintu je nta kindi numva mu ambasaderi wawo muri Nigeria ariko kuvuga ibintu bitanu bihuriye ngo n'inganda n'ubuhinzi ariko nubwo tuvuga ibintu mu karakara hari ibintu birenga bitangira nyine ibi akoze resistance y'iminsi 30 wasanga iyo hataba abarundi bari gukora iyo umusumo ahubwo rwose umugabo burya bica utumubona mu byago umuntu mu byago ari gukanyakanya burya yicutiye cyane n'ubucuti bwawe ni bwiza cyane burya kuba inshuti n'umugabo uri mu marere uri kuri apoje ye burya nta nubwo burya ntabwo ari ubucuti nyabo buriya burya neva ni inshuti nziza kuri faca hari umusaruro bizamugarurira ku gihugu cy'u Burundi n'inyungu z'u Burundi muri rusange baramufasha yafatiwe i Burundi yaranafunzwe afira muri gereza undi ni Geoffrey Niyombare nta muntu urabona interview ye nta muntu urabona tweet ye nta kintu arangije abandi bo bavugaga bo banarinzwe n'ibirenze n'u Rwanda bakiri mu gisirikare mu gihe yumva atabashije kuzakurikiza amabwiriza ya gisirikare n'ahariho hose ari mwiriwe neza murakomeye mwebwe mukomeje kubana na Mwabura TV mwebwe dukomeje kubana muri stories zacu isisengura makuru by'umwihariko na gahunda zitandukanye ariko by'umwihariko abakunzi b'imboni mu karere rekanizere ndashidikanya ko mumeze neza cyane akarere mwibi bihe gafite amakuru menshi Kigali harava amakuru menshi cyane agasanga ari Bujumbura kambuka asanga ari ku butaka bwa Congo gusa amakuru ari ku butaka bw'u Rwanda cyane yusuye ibitangazamakuru bitandukanye usanga kuri front page zabo haragaragaraho ibikorwa bya campaign by'abakandida batandukanye bari guhatanira umwanya w'umukuru w'igihugu birumvikana n'abari mu nteko ishinga amategeko ariko uretse ko byo bisa n'ibyo bitari hejuru cyane kuko ugereranyije n'aba bari kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu umukandida wa PF Inkotanyi rero ngira ngo n'umunsi twari turi ku munsi wa munani yazengurutse ibice bitandukanye niko n'abandi bakandida bo mu yandi mashyaka atandukanye nka Green Party ndetse n'umukandida wigenga Philippe Mpayimana cyangwa se Green Party Dr. Frank Habineza abo bose bagiye berekeza hirya no hino kuri site zitandukanye ngo babwire abayoboke babo imigabo n'imigambi ariko ukabona yuko umukandida wa RPF Inkotanyi aracyari imbere niko umuntu yavuga kuko niwe uri kwakirwa n'umubare w'abantu benshi cyane ariko rero numvikana kuko n'ubundi ni perezida w'igihugu cy'u Rwanda birumvikana nacyane yo kumuryango wa RPF Inkotanyi ufite abayoboke benshi cyane barakomeza rero kugira bati amatora yo ni yararangiye niko bakomeza kugenda babigira uko babyivugira bati twebwe turi kuza ni nko gutanga abagabo batari kubona amatora yo twara yarangije ubwo babivuga bagendeye ku bwitabire cyangwa se ku bwinshi bw'abari kwitabira kintu gikorwa nizere ko rero biri gukomeza kugenda bimereza cyane i Burundi hari ibiri kuvuga yo Kongo yo ibiri kuvuga yo ni intambara ya M23 na koalisiyo iri gufasha igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo no gutsindwa gukabije bitaherukaga muri aya mezi atandatu ku butaka bwa Kongo kuri kamera zacu ndi kumwe n'umugabo mumaze kumenyera ahangaha ntabwo ari umushyitsi ni umuntu mumaze kumenyera rwose nawe ubucungira hafi akantu ku kandi amakuru aba ari gutambuka umunota ku wundi gade wiriwe neza yamwiriwe neza ruga amakuru makuru ni meza ndabona urakeye weekend menye waruhutse uba waryamye urihagije weekend no kuruhuka no gusenga no gusenga uzengera muri edini cyane ibanga usenye nawe ujya aho wumva se wose bavuga imana ndiho sinako ari ibanga ndi umudivantiste w'umunsi wa karindwi ubu wasenze ijo okay bizasaba bato nziza ibihe byo guhembuka mu byamwuka hanyuma tugiye kuganira ingingo ikomeye maze iminsi ndebe ibintu bibire mu karere
abarundi ejo bundi bagize gutya shingiro rwose itangaza makuru ramubaza riti uyu ni ministri w'ubanyi n'amahanga n'ubutwererane ku butaka bw'urundi ni Abat Shingiro ashwishuriza abarundi ababwira yuko umupaka utazigera ufungurwa naguhamagaye kugira ngo tuganire abantu bari kwibaza ngo mu byo yasobanurira gitangaza makuru n'abaturage bari bitabiriye kuza kumva icyo abaministri basobanura bimwe ku bibazo biri ku butaka bw'urundi mu byo yasobanuraga yagiraga ati niba u Rwanda rutaduhaye abantu bari bagiye gutembagaza ubutegetsi bwa nkuru nziza bamwita Peter benshi nabonye bamwita intwari y'u Burundi abandi hari nabo nabonye bamusingiza kuruta uko basingiza ndayishimiye ubundi mu masezerano yayo kurekura ubutegetsi bari bemeranyije ko azitwa imboneza y'amaho ubwo ni supreme leader ni nka kuriya kwa Ayatollah muri Iran mu butegetsi w'ikirenga ariko zo buri bikorwa Peter yakoze bituma bamwitirira ariko mu rundi ushobora kuba bwarabuze abantu bafite rema abantu bagenderaho bavuga ati ABCD dore impamvu bituma uyu muntu tumushyira muri iki cyiciro urumva mu Burundi muri 2005 inkuru zafata ubutegetsi yaje ameze nk'umunyura bose banamwitaga umuhozi icyo gihe ariko urumva cyari kibaraje ishinga cyane byari ibibazo by'amoko kandi inkuru nziza we byagaragaraga ko we ari umunyuraho bo bose kuko yari afite ababyeyi muri ayo moko yombi ya rero icyo gihe muri 2005 yabashije kubikora neza n'abantu baramukunda kugeza muri 2010 ageze hari igihe ufata ubutegetsi nta muntu ubufatira kubutakaza buriya atangira nyine gukonsolida we ubwe na parti yiwe ko nibwo za 2010 kuzamura yagiye wenda idugaruro yatangiye kwicuka mu yego ariko urumva yakoze ibintu bikomeye guhagarika intambara yari imaze imyaka 12 kugera mu 1993 bari mu ndyane z'amoko rero bakagiraho bakora amasezerano bagahagarika intambara yego urumva ko hari icyo yari yakoze yari yagikoze nuko hari igihe ukora ibintu wenda byiza bikaza kurutwa n'ibibi wakoze wenda bikarangira udashimiwe abantu bari kuvuga ko inzira yari yatangiye ndayishimiye ahantu ari kwerekeza ngo uzayihakora bizagorana byo kiriya gihugu bizagorana kuri iyi nshuro rwose arabavuga yuko bizagorana reka tugaruke rero kuri uburyo diplomasi yabo iri gukora nabona agashingiro nyine ibyo yasobanuraga itangazamakuru bamubajije bati ariko muri gukomeza kuvuga yuko urwanda rubabikiye abantu aba ni abari bagiye gutembagaza ubutegetsi bw'umuntu utakiriho wenda ngo asobanure idonido icyo bapfaga n'ibyo bamunengaga ati murashingira kuki mukomeza mukandi muvuga yuko ifungwa ry'imipaka hari aho bihuriye n'abo bantu bari mu Rwanda nifuje ko tubiganire abantu bakomeje kugwa mu gatego kagira gati ni bandi urwanda rubikiye Burundi bafite buremere ki ku buryo abarundi bavuga ngo uyu mupaka tuzawufunga igihe icyo ari cyo cyose abantu urwanda rutarabatanga nifuje ko tubwira abantu mu bushobozi wenda gufite ku makuru wenda waba ufite abantu bazi kumenya abantu ni bande baje mu Rwanda rya ese ubundi birashoboka ku Rwanda rwa hita rubasubiza gutyo gusa turaza no kwibaza koko aba bantu wabasubiza Burundi nicyo kibazo Burundi koko kano kanya bagaragaza gifatise baba bafite nyine igihugu cy'u Rwanda reka duhere kuri ingingo igira iti ni bande bari mu Rwanda b'abarundi nk'umuntu rwose agiye kubwira abantu ati dore impamvu rero mu bundi z'indongozi z'u Burundi zihora zigira ziti hari abantu bari bagiye gutembagaza ubutegetsi kandi bari mu Rwanda nibandi none wende wahita uze no guhita ugisubiriza rimwe se kuko twizera abantu bari mu Rwanda nk'uko bivugwa kuko ngiye maze iminsi nshaka gukora ubushakashatsi ngo ndebe nta n'umwe ndabona yiduga kwitangazamakuru nk'uko tubona ba General Makenga nk'uko tubona ba Wiringoma n'ahandi hirya no hino bo bari gushaka gukuraho ubutegetsi bwa Tshisekedi sibyo aba bari mu Rwanda barashinjwa ko bari bagiye gukuraho ubutegetsi bwa Nkurunziza kugeza ubona wenda uretse ibitero tubona bya leta barabya hato na hato n'u Burundi bushinja yuko ngo imvura imvano yabyo ari mu Rwanda ariko nta gitero ndumva cyambuka umupaka w'u Rwanda n'u Burundi byinshi birava muri Congo byose biva muri Congo imana ari mvuze ngo byinshi kuko hari ibibe interine mu Burundi ukumva n'utuntu twatewe n'abarundi gusa barimo hagati yo ngiyo abo wakwibaza hari ibiganiro byigeze kuba umupaka urafungurwa yego umupaka urafungurwa kwibaza ba bantu bagomba guteza umutekano muke yababaga i Rwanda hari uwo bateje bigaragara mu ntaho bigaragara mu itangazamakuru yego nta byabaye none kuvuga ngo iriya ni impamvu itariho rero byose hari ibindi bibazo bashobora kuba bafite bakabitwerera ariko hari abarundi bari mu Rwanda urabizi mu Burundi mu 2015 habaye ukutishimira ihindurwa
ry'itegeko nshinga rishingiye ku masezerano ya Arusha. Amasezerano ya Arusha niyo yari yagejeje bankuru nziza ku butegetsi. Amasezerano ya Arusha yavugaga ko nta muntu uzwemerewe manda ebyiri kuzamura kurenze ebyiri. Urunziza rero we yaraziri yashatse kwiyongera ya gatatu. Haje kampanye bita sindumuja. Sindumuja abantu benshi badumye garagambye. Urubyiruko cyane cyane urubyiruko nko kwabonye abanyakenya urubyiruko. Ashaka kubirindura ruto. Bagiye mu muhanda. Bo ntabwo abanyakenya bo batangiye atari no gushaka guhirika ubutegetsi. Bo bari kwivugira ikibazo cyo bari kwivugira ubuzima buhenze imisoro bari babashyizeho ku bintu byose. Iri hejuru. Kandi ariko nabonye bongeyeho ngo ruto uyu master go. Thomas go nyene byarangiye ubundi bitangira umuntu ari gusaba utuntu dukeya noneho akagira ngo ati bikarangira utumwimye n'utwo ngutwo bikarangira noneho ashaka byinshi uko wareba wende no muri struggle y'inkotanyi zatangiye zishaka kwitahira gusa ugati tukitahira ibibindi tukaganira abantu bakitahira tuzavugana tugeza ibintu bitazaravugana bigeza aho rero iyo wanze iyo goye umuntu ufite imbaraga afite ikintu gusaba birangira ho gubuze byose oya hari n'ikintu rwana n'umuntu wa muntu mwarwanaga yatekerezaga kufita imbaraga cyane noneho ko mugende mu Rwanda ragutura hasi akarabuga yenda gukira kavuga ati nta nubwo turi buze kuganira rero nuko bari abarundi batangi bo bashakaga kwiyamiriza barwanyaga manda ya gatatu ya nkuru nziza rero izo nizo mpunzi ziri mu Rwanda urumva iriya kudeta imaze gupfa habayeho kampanye mu Burundi bita kamweka bagenda bari baba basore rwa rubyiruko twagiye tugira ngo uje muri ya myamyigaragambye kandi urabizi ibintu by'imyigaragambye hari ukuntu nk'abajene hari n'ikintu cy'igihururu nka kubona nabona rugamba yagiye mu kubera ko ari umucuti wande rugamba ari kwiruka ukabona uraje tukibuka nkirukanka tukirukanka nazi n'ikintu uri kwirukanka rero ndukaza kukimbwira nyuma rero abo bajene nibo bari Kigali uzababona mu aba bantu bakora ubuzima busanzwe n'impunzi babimahama hari n'abo Burundi muri amasezerano y'ubushize bwa mabisi barayabapakiye bisa renga ngaho yarambutse yarambutse rero ni ukuvuga ngo ikiriya kibazo cyo nta bwo ari ikibazo gifite uburemere kuko impunzi ahantu hose iri kwiza hari amategeko hari arengera impunzi hari ibyo impunzi isabwa harimo kudakora politiki yego sinzi ko hari ishyaka ya politike ry'abarundi bishobora kuba rifite ofisi i Kigali ifunguye naryo mukuri guhari naryo bahusi nago ndi kuvuga nemeza nta hantu ndaza kuvuga nk'abavugizi ariko ngiye ndumye amakuru kunda kugerageza ibintu bonye imikibazo ndagereza nk'acukumbura ngo ndebe kuko byinshi tuba tunabona muri aka karere byose biba ku marezo sosiyo ibyo twavuga byo muri Kongo ibyinshi abo bawiri ngoma ba makenga mimu nabagiye baniyumura kuri 23 nubwo atari benshi arabagiye wumva ngo yacitse mu kabiri nabwo ubwo bagira icyo bavuga yabo nta numwe ndabona niyo mpamvu uvuga ati sinzi ko umuntu yahamye ngo barahari bataraga rero nicyo kikwereka ko ari ikibazo kiri kimeze nko guhuma amaso ibibazo bihari kugira ngo kubirebaho cyane ariko nta na mu mategeko agenga impunzi mu gihe ntubizitari gukora politike mu gihe ziba niba hari harimo n'abasirikare bitega biranashoboka ko n'umusirikare abimpunzi yego mu gihe yemeye gushyira intwaro hasi ntakomeza ibikorwa byo bya gisirikare muri icyo gihugu nta cyakubuza kumucumbikira ikingenzi nuko akurikiza amategeko arengera impunzi azwi cyane cyane mu bintu by'uburenganzira bw'ikiremwa umuntu bizwi nka Geneva Convention. Yes. Na cyane ko binjiye mu Rwanda ntabwo bigeze binjirana intwaro. Ntazo. Nkuko byagenze hano ku butaka bwa Kongo. Nta ntwaro binjiye. Ubundi se amazina akomeye twavuga muri aba bantu mu Burundi bukeneye cyane umuntu wagenekereje yabita abandi buriye. Ibyo ari byo byose baramutse hari uwo bashaka. Abo bashakaga nka batatu bakuru hari uri wari ministre wari ex ministre bita Sidiye ndumva baramufasha yafatiwe i Burundi yaranafunzwe afira muri gereza undi ni Geoffrey Niyombare nta muntu urabona interview ye nta muntu urabona tweet ye nta kintu abandi bo bavugaga bo banarinzwe n'ibirenze n'u Rwanda bo nabanyamakuru niba ari aba
avitwa ni Bob Rugarika. Cyakoze niyo mbaraherutse kuguvugana no witwa ni impirima y'ubutegetsi mu Burundi bita Nina House Pacific. Pacific Nina House. Bavuganiye kuri Instagram. Bavuganiye kuri Instagram. Yavuze hanari. Ehe. Ndapo. Nishukuru. Gose genda aragikurikira n'ikiganiro nabo. Aba bandi nabo muri Droit de l'Homme. Urumva nka Pacific Nina House ntawe ntabwo bikigara. Ntaba ni Burundi. Ntaba ni Burundi. Undi mperutse kubona kuri Twitter kuri Space bamwita Alexis Sinduhije. Nawe abiburayi. Iberi burayi hafi ya bose bose. Yes, rero ndumva ahantu bwo gufunga umupaka hambere nuko badakorana nabo ku butaka. Ndumva haba nko mu bubiri giko benshi bari mu bubiri. Benshi bari mu bubiri. Bari mu bubiri ya benshi. Hanyuma gadi hari byinshi biri gushinjwa zino ndongozi zigaragenda yishimiye. Ejo nabonaga hari abari kubota ku mbuga nkoranyambaga. Desore kuba kuvuga ibi ngibi biri ku marizo sosiyo ni mu gihe murabisangayo. Barimo baravuga bati Uburundi bufite abantu bashobora kuba barabibonye kubwo hari ukuntu hari umugani bagiye baca ngo iyo abantu benshi wenda batari kubasha kureba neza ufite ijisho rimwe rireba birangira ari uyoboye. Bari bari kuba kompara bariba ubudahangarwa bwabo n'ubushobozi bwo gutwara kiriya gihugu bagenda ku rurimi uretse ko ngenaje kubabwira nti mwitonde ururimi ntabwo ari igipimo cy'ubwenge mu bintu runaka ni mwaye de communication ariko bari bari kugendera uburyo uyu muyobozi w'umugambwe na Faste Redi rwose ururimi rurabagora cyane n'igifaransa twatekereza ko bazi nabyo bagiyemo birivanga bati aba bantu ntabwo baba barabonye igihugu muri bimwe byambuze uko ngira ikintu ushaka ko tugarukaho ubwo uyu mu minister w'ubanyi n'amahanga ya Shingiro yabwiraga abaturage yuko mu gihe umupaka abanyarwanda bano bantu u Rwanda rutora batanga utari bufungurwe bamubajije ibibazo nakurikiye mbyegereza umutima bigera kuri bitatu. Bamubajije ati Burundi, Rwanda na Congo bibarizwa muri Region du Grand Lac. Ese mutekereza n'umuryango ukiriho niba ukiri hose waba ugikora ushingira mu bintu yabashubije yababwiye ati murabona u Rwanda na Burundi na Congo ntabwo umubano umeze neza ati kandi noneho nimurebe Rwanda na Congo nabyo umubano ntumeze neza ati rero biragoye yuko twakongera guhura ati hanyuma umupaka muratekereza iki ati kwangiriza umutekano w'igihugu biciye ku butaka biroroshye atari ku inzira zo mu kirere ntabwo twigeze tuzifunga abarundi ntibafite indege aha rero niho bahise batakira indongozi z'ubundi bati mwaraje mwebwe mufata abaturage muri kubacuruza muri kubacururizaho iyo mushaka kugenda mwe muragenda mukajya no gukodesha Rwanda ya kuko twe tutabishoboye mudufungiye imbere mu gihugu ntituzamenya ibintu aho biva naho bijya. Bwana Gadi, mu mbuni yawe kuko abarundi indongozi zifunga inzira y'ubutaka icyo twera muri geography twabyitaga voie terrestre mu kirere tukayita voie aérienne sindi niba ariko bikitwa ururimi ntiruhinduka indongozi ziti ikirere ntigifunze ntabwo ikirere gifunze bavuze ko impamvu mu Burundi ikirere kugikontrola ngo biroroshye ntabwo ari nko ku butaka ariko no ku butaka bari ama immigration haba hari ama office bimwe aho bakagusuka yani kukubwira mu mboni zabo saba bibona yuko n'ubundi ari bwa bucuruzi zino ndongozi z'u Burundi zibereyemo urumva iyo ufunze umupaka nk'uyu w'u Rwanda n'u Burundi urumva u Burundi n'u Rwanda buri mu regime kandi dufite ibibazo bimwe byo kudakora ku nyanja twese turarubiye ko nuko uvuga ngo hari ibicuruzwa bigomba kuva Dar es Salaam ibindi bikava Mombasa nuko uvuga ngo iyo ufunze umupaka w'u Rwanda uri Burundi ufunze icyo bita Northern Corridor ufunze i blockade na gufungiye u Rwanda gusa ufungiye na Uganda ufungiye na Kenya yego rero ntago ari nago biri mu nyungu uzabaturage b'i Burundi gufunga umupaka w'u Rwanda n'u Burundi naho bitane no gufunga n'ubundi umupaka wa Uganda kuko hari produit nyinshi ziva i Buganda kandi Buganda ni ekonomi ikomeye muri aka karere na Kenya produit za Kenya n'iz'i Buganda zitageze i Burundi urumva bari guhomba cyane. Yes, rero ni ibibazo nta hantu bihuriye no kuvuga ngo umutekano ngo mu kirere byose rega abayobozi bo muri aka karere ba bose nyine ni politike no mukino urareba Congo yakoze blockade ya Rwanda yego ariko bo umupaka wo ku butaka uracyafunguye kandi nibo bafite ibibazo bikomeye mu Rwanda nibo bakabaye bawufunga kubo ntibawufunze nibo bafite impamvu bashyira ku meza ati tukoze ibikubera yes ariko kuba batarawufunga nuko nyine bo bazi icyo wenda ba bakesha u Rwanda mu bijyanye wenda n'ibyo kurya amazi yes no kuba batakwitesha ko abaturage bo muri este
bagira access ku kuri yo mikurizo producers za Uganda n'iza Kenya. Hari ikintu waruvuze cyo warushingiho ngo tindimi z'amahanga birabyo desimigenderaho kuko abami badutwaye imyaka 400 nta numwe urahura n'abanyaburayi. Rero ikingenzi ni gestion y'igihugu. Iyo mpamvu babatwambuye se ndatwe bakadukoroniza byoroheje se ubwo wenda hari umuntu yaza kubyita ko nubwo bubishije bwari buvangavanze no kuta. Ntabwo bubishije ari ubumenyi bw'indimi z'ahandi. Ubujiji ni imigirire idahwitse no kudashyira mu gaciro. Wenda icyo baturushije ni civilization yo kuba wenda inganda z'iwabo zari zikomeye. Naho iyo bivuga wenda ngo tubigire inverse. Abanyarwanda cyangwa abanyafrika nibo bageze kuri revolution industrielle. Inganda zacu zakomeye dukeneye amaproduit. Ari burangire natwe tugiye burara. Twazize kumera neza ibiti byirira imbuto. Urumva twebwe twavukiye ahantu ni muri paradiso. Ubu ngubu rugamba nshobora kumara umwaka. Ngahera tariki ya mbere z'ukwambere nkageza kuri 33 nimwe z'ukwa 12 nshaka nakwambara isengeri. Nkamara umwaka wose nambaye isengeri. Gose ntakiruha. Imvura ikagwa nambaye isengeri. Ku rundi ruhande ushaka nabwo nawumara nambaye ikote. Nubu ngubu muri iyi mpeshyi imeze gutya de nakwambara ikoti nkirirwa hano inyarugenge nzenguruka nta kintu nawe. Nuko uvuga ngo mu buryo buri klima buri klimatiki aha ni paradiso. Yego. Ntabwo tugira za mbeho z'ubutita amaneje y'ubuzima nyine aha hantu ni paradiso kwisi. Rero iyo kubiye iyo paradiso byatumye tudakora cyane wenda navuga ko twavukiye hano hadufavoriza mu gutesi ariko bido bizagenda bihinduka nuko nemera ko ibihugu bizatera imbere kubigira ku rugero rwabyo nta nubwo turi mu marushanwa wenda ngo tumere nk'abanyaburayi ngo tuve ngo turi gusiganwa na barunaka yego ariko ntago ari ikibazo cy'ubwenge. Yes nago ibyo byo rwose nange turabyumva kimwe nago ururimi ari igipimo cy'ubwenge bwa muntu no buryo bwo gukomunika wenda yuruzi hari ibyo ushobora kunguka kugeranyije n'utaruzi kuko narindi kubaha urugero nk'abashinwa buriya memu n'abayobozi babo ibihugu nejo narindi mo nitegereza cyane oya nta bihugu muri izi kwisanzwe zikomena na kimwe nta na kimwe kiwavuga ngo kirajya kutakanye cyane bigizo ndimi zindi wenda haza mu rakano na speech ya Putin mu cyongereza nibibaho ariko ashobora kubakiza arakiza ashobora nakiza ariko nta akumva ko atari ngombwa kujya gukoresha ifaranga ryawo ntabwo dimpinga keneye igicyongereza ntabwo yenda kujya kudipendingaho impamvu ariko twebwe tubikeneye tuzakenera abona abafatanya bikorwa kujya kubareba kubaproachinga kubadiringa byanga biko n'indongozi zacu zikeneye kumenya oya rega nk'ubundi nta nogomba numva nk'impamvu hano mu karere tutiga modemi zacu impamvu wayumva nayo ikubwira ntago yumvikana. Oya irumvikana cyane. Ntago yumvikana. Ubumenyi n'ururimi ni ibintu bitandukanye. Hari impamvu abana b'abanyarwanda barinda baragera mu wa gatandatu segondere atazi kwintegra yiga imibare. Nuko amateri makoreshwamo. Ntasobanutse. Ntagasobanutse ari mu ndimi z'amahanga. Rero biri kumugora. Yaba biri mu Kinyarwanda. Nyine kikwereka ko abakorona ari abagome. Kuki bibiriye. Izabafasha kwigarurira imitima y'abantu iyo bayishyize mu Kinyarwanda byihuse kandi twatangiye kumenya ubwenge mu Kinyarwanda mu bantu ibintu ba mbere basomye ushobora kuba ari bibiliya iri mu bitabo byanasomwe cyane rero ubundi bari buzane ari amateori ya ba Pitagore yose bakabanza bakayishyira mu Kinyarwanda niba bashaka ariko tinya ko n'izi somo bita STA primaire mu Gifaransa siyanse tekinolojiye rimante ibintu byinshi bigagamo weho rumeze nk'uri mu mayerekwa nta nubwo byumva burya kwabaga ari mu kirere nk'abifata gusa ko kibona nuko niyo mpamvu na siyanse nyine muri Afrika ibimeze nka mayerekwa niyo mpamvu tutayu ntago tuyumva ntago tuyumva rwose ko niko kuri kwa nyabo ariko hari igihe nigeze kubona mu nteko ari kuvuga ko bushobora kwigisha abana mu Kinyarwanda byaba byiza bikagera no ku rwego rwa kaminuza ushaka kumenya urwo rurimi nta wamubuza n'ubundi ndimi waziga simbipinze ariko frank speaking bizasaba igihe nkuko tugifite ibintu byinshi bizasaba igihe ariko nabyo bizasaba igihe aha nta gihe bisaba ni ibintu by'indongo zizashyiramo ako kanya naho kuba ab'i Burundi batabikizi nta hari ibintu nigeze kukubwira ko bari abagabo ari abarobere bibiri byo ngiye uzafizi kujya kubarenga bihano bitazafizi rwose kujya kubarenganya ngo baraza bazo ndimi neza byo byagorana byasaba uriya muyobozi w'umugambwe yanabahakari avuga ati sinzongera yababwiye avuga ngo kumva
ariko ya mugabo gena tangiye ko mwikunye ntabwo nari nzi ko ariko ari ari umukomedie kuri rwego yabati oya respecte naga ari umukomedie n'umunyapolitike mwiza cyane yavuze ati ndarahiye gye noneho n'igifaransa sinongera kwikivuga munyara yivuze abonye first lady dakije ati biro ndabona tutazabiko eh oje hara kandi harundi mumi mu ambassadeur wawo muri Nigeria muri Nigeria yakabije ariko uvuga ibintu bitanu bihuriye ngo ni nganda n'ubuhinzi ariko nuko devuga ibintu mu karakara ari ibintu birenga bitangira nyine biza bikaje mu kindi kiciro cy'imibere isanzwe urumva niba uri kuri hariya kuri pano bari kuvuga ati ugiye kusobanura ino mishinga kandi dukeneye imishinga wanyu namwe imishinga tuzakorana muri ubu buryo ugakora ibintu nka biri igihugu mu by'ukuri gifite miliyoni 12 kandi abarundi ku rwego rwa education bagitwayegeze nko muri za bibiri bari imbere y'u Rwanda cyane bari imbere y'u Rwanda ziko hari n'abaretrere beza cyane ya coding ngirango nko mu gifaransa ngewe benshi nzi twagidura ni beza cyane mu byo ahubwo haje mu kibazo hari umuntu twabiganiriho bwa ya barundi abarundi bari bari imbere cyane kandi nta nubwo abantu turi kubona kuri aya marezo sosiyo turi no kubona imbere y'imyanya ariko koko ari bwo bushobozi buki buhari ahubwo abantu niho bagwe mu gato kugira bati abantu bari muri position isi bubaka bayi barimo kuko harimo abantu bajijukiwe hano mu Burundi nizo ndi mibazo ishoboye na diplomasi bashoboye ariko bacyuye izo mbaraga batigeze babona inzira yo kugira mu myanya bakaye bari urumva nk'iyo space ndi kukubwira na nabonye yari rimo Alexis yanduhije ibintu byinshi bavugaga mu gifaransa u Burundi bufite abahanga azi bafite abahanga cyane bafite abantu bakomeye cyane ba no mu bintu bikomeye bindi no mu muziki urabizi nko muri Demir twari abafana bo witwa Ruriro twese turira abana b'abakobwa ni Kigali byari ibindi bindi bwo ndi cyogena ari umwana sinabaga nada mu bintu by'inkumi rugamba kuri mukuru nge ndi mukuru ndo muri za 20 2003 nago nari na kagiye mu biri ibyo bintu by'inkumi ariko 2003 nagiye muziki w'u Rwanda nagiye kumenya ibyo 2009 rewe ndatubivemo urumva bafite hari undi mukobwa niba ari umudamu ukomeye cyane waririmbaga na Risambo rera tumwita Kadija n'ari Kadego ukomeye cyane warebaga n'indirimbo ukaba utakwemera ko ari muri aka karere Burundi bwari buri imbere cyane kuri kwa nyako bwari buri imbere ari naho tugiye gukomereza kuri no ngingo rero bari kuvuga yuko byanga bikunda kuri no curo ku butegetsi bwa ndashimiye byinshi biri kudogera ariko hakaba hari task ivuga ngo ninde wo kubukiza ninde wo kubuzaho kuko abantu benshi mu minsi yashize na ndashimiye ubwo yarabivugaga ati ndimo ndarushywa na zimwe mu ndongozi nkaho yari yatangiye kubashinja yuko ngo hari abagiye guhagarika igitoro n'ibindi nk'ibyo byose ariko barashingiye yuko diplomasi y'ingwa ari nyine iraciriritse ubibona ute iyo urebye perezida Evariste Ndayishimiye kuri ino nshuro ni umuntu ubona yuko yafunguye amarembo yamwerekeza i Kinshasa ese ubona hagati ya Tshisekedi na Ndayishimiye ni abantu bashobora guhuza bigatanga umusaruro ku meza yawe y'inyungu kuri ibihugu barongoye urabibona ute hari abavuga yuko ari abantu bagiye kurandatana bari kwakunda umwe adashoboye n'iriki ubufatanye bwa Ndayishimiye na Tshisekedi ni ibintu ubona gute ku bidanye na n'igisirikare ho yari kumufasha cyane nubwo wenda nta musaruro ariko ari kumufasha wasanga wenda urumva bakoze ari kumuha ibyo afite nase niba warakoze resistance y'iminsi 30 wasanga iyo hataba abarundi bari gukora iyo umunsi umwe ahubwo rwose umugabo burya bicuti umubona mu byago ari gukanyakanya burya yicutiye cyane n'ubucuti bwawe ni bwiza cyane burya kubicuti n'umugabo uri mu marere uri kuri apoje ye burya nta n'ugaburiya ntago ari ubucuti nyabo burya never ni inshuti nziza kuri faca hari umusaruro bizamugarurira ku gihugu cy'u Burundi n'inyungu z'u Burundi muri rusange ibyo aribyo byose zirahari kuko ibi byose abasirikare bari kubona experience y'urugamba ubundi sinabyiza gukora igisirikare kitarwana kitanapfusha no gupfusha ni pari y'akazi ka gisirikare ntabwo abonye ndi kubabwira ati ako karangamutima kacu umwe kadukuramo ko kwipfira koko ni ko igisirikare gikora nta gisirikare kidapfusha rero urumva neva kuba ari inshuti yafashe ntacyo bitwaye nubwo wenda ntacyo byatanga erega neva hari n'ibindi yavuze yifatiye mu minwe yivugiye ko yifatiye mu minwe ikibazo cya Karubira ariko rero byose Karubira harya si bari likide bari likide ibyo byose yarayifashe mu maboko icamo
yaramugeramutamu hari ubufatanye bwa Lazarus ni umusaza uri gutegeka igihugu cya Malawi akakanya tuvugana kiri ku mwanya wa kane mu bihugu by'ibikene kuko ibihugu bitanu birwaniriye imyanya dufite Sud Sudan tukagiramo Abarundi tukagira South Africa tukagiramo Malawi na Republika ya Demokrasi ya Congo ubufatanye bwa Lazarus ubufatanye bwa Ndayishimiye ubufatanye bwa Tshisekedi hakazaho n'umugabo umeze nk'umwami bita Cyrilo Ramaphosa benshi bari kuvuga yuko harimo umusaza umwe uri gucuruza abandi nabonaga ejo hari umutanga bitekerezo twaganiraga n'umukunda gukurikira politiki aka karere bati uyu mugabo wimereye nk'umwami ejo bundi yarongera aturwa kuyobora South Africa bati byanga bikunda abagabo bagiye kukomeza bagaraguza gati niko Kongo bari kwisarura benshi bavugaga yuko Ndayishimiye ashobora kuzisanga yasigariyaho barabivuga bagendeye kuki Ndayishimiye kuri iyi nshuro Abarundi bari dekare bavuga yuko bari koreza abandi basirikare n'umushahara ngo wazamutse ariko bakavuga yuko ngo mu gihe insinzi Kongo ye expecting ishobora kuva ku basirikare b'Abarundi nitaboneka hashobora kuzavuka ikibazo hagati y'Urundi na Republika ya Demokrasi ya Kongo. Umusesenguzi ubona bizasiga iki mu gihe koko insinzi Kongo iri guteganya ishobora kuzatangwa n'ibiganza by'Abarundi yabura. Ndumvare gicyo gihe ubu kongerega ibirenganya Abarundi. Nasi ibintu bo batikoreye bari kugira ngo hari abandi babi bakorera. Ariko nge nabwo akazi ngo nyubakire inzu ikagorama wanyijeje kurayubaka hari utuntu nakwemereye kugira tugwa twagomba. Buriya n'icyo nkundira abasirikare babonye Kongo abo bita katanyama. Bavuga ko nta pièce de rechange y'umuntu iba. Iyo yumvishije urusasu umwana w'umuhungu aba yambaye teni umunsi arimo none n'akaweda nk'akajeza ka United cyangwa ka Arsenal aba afite na baro muri bag ndagenda ameze nk'umuntu uvuye kwitiza iyo imbunda byawe akabisiga mu gihugu ayo ndahita yisigira mu ventura niho biko bakora ibikoresho rero Abarundi ntacyo bazageraho nyine nibagende nyine kuko nakubwiye ko inshuti ibona mu byago batsindanwe naho kuri ekonomi y'u Burundi bwo keretse wenda ari nka za mercenaires za Wagner akavuga ati wenda ku kwezi wenda ni nk'amadolari wenda nk'ibihumbi 12 ko byatanga umusaruro bakabona n'aya mafaranga y'amahanga bashaka ariko mu gihe byakomeza kuriya ntacyo bazagira ariko wenda nabonye hari ikindi kintu Abarundi bakoze bemereye umurambo wa nyakwigendera Buyoya ko wazashyingurwa nabonye bashyizeho n'amatariki tariki 20. Urumva Buyoya ubundi abasenda DFDD bakaba banamufata nk'intwari banamwubakira stati kuko ibintu yabakoreye ntibibaho yabahaye ubutegetsi. Ndibuka ko nakubwiye ko nta komine nta sekiteri nta selire bafashe rero umuntu wifasha akabaganiriza akababwira ati baze mutegeka barebere banze muza hano tugira utuntu twisinyira mbaho ubutegetsi na ndumva bakamworokera stati ariko bari baranze ko hari gihe buriya birangira banamufashe nk'ikigwari nabonye umuntu uzumukiza umutokora byarangiza ka mbonye urumva ubutegetsi nakubwiye ko nta ufatira ubutegetsi kubutakaza bahari nyine barabufasha ariko ni ikintu cyiza kubona umuntu wagize umutima wo guhagarika intambara nka Buyoya nubwo nawe hari ibintu bibi byinshi yakoreye Burundi urumva yakoze ku detail ikorera umuntu ari umuvisionnaire umuyobozi mwiza Burundi bwageze bita Colonel Jean Baptiste Bagaza aramuhirika ariwe wari ufite nabonye byahoze abantu hari umuntu ejo twari turi kuganira sinza kandi twari tuvuze neza Buyoya ati musigaye ishyano yakoreye ubundi mu Kirundi habamo ama nkuko mu Kinyarwanda bakwita kugambana mu Kirundi habamo amagambo abiri avuga guhemuka harimo iyo bita kugesera ubugesera nyine byo mu Rwanda umugesera ibikorwa byo kuvuga ngo umuntu yagiye nk'abagesera ugiye udasezeye mu Kirundi ho umugesera hari umunyarwanda kera ubundi umwanzi w'u Rwanda wahoragaho mu gihe cy'ubwami n'ubundi bwari u Burundi kuba ari abantu n'ubundi babavandimwe bahurira mu ntambara za hato na hato bageze bagakora n'amakoro yo kutazongera ku Rwanda rero hari umunyarwanda uwishe umwami wabo babajije ubwoko se wa muntu ni umuki ko abanyarwanda bagiramo kuti se wenda ni umucyaba ni umusore avuga ati ni umugesera kuva ubwo mu Burundi kugesera umugesera ni umwicanyi buriya ni umwicanyi yari yarabakoze mu bwonko kweri kweri urumva yabakoreye igitero cy'iterabwoba irindi jambo rero ribi ni ibyo bita kumenja mbona abantu benshi bavuga ngo ubu yo yaramenje
Ya, urumva ko ni ibyo abantu bakomeza kugenda rero bahererekanya. Wenda turagana ku musozo, twari twifuje kumenya iki kibazo kiri hagati y'Urwanda n'u Burundi kitwa iki kuki gikomeza kuguzerera. Impunzi zirinzwe na mategeko mpuzamahanga. Yego, kuruta uko hari cyaba kibazo cy'u Rwanda. Cyaba ikibazo cy'u Rwanda. Kuko na abo bantu bavuga amazina yabo nta nubwo turi se ariko bari no mu Rwanda. Kandi ku rundi ruhande abarundi bafite nabo abantu benshi bagize uraye muri genocide yakorewe abatutsi. Ababaga mu nkambi za Kigeme ababaga Kiziguro bagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi abantu barenga 600 bo noneho amazina baranayatanze baranayafite baranabaza hari wari rukumbira ngo bamwe muri bo bari mu ndongozi z'abarundi birashoboka ni ibyo kwenda nitwabihagarara urumva ideoloji ni imwe biranashoboka cyane ntabwo ari ibintu nagenda ngo nemeze ariko ni ibintu byashoboka warabyumvise abasirikare 272 nababiri hafi aba nabanze kujya mu rugamba ku butaka bwa Kongo abapakira mu bwato abandi mu ndege abandi y'ubutaka basubizwe Burundi aba barakatiwe abenshi bakatiwe imyaka igera kuri 30 ngira ngo abamikiye ni imyaka 10 kuko babiri nibo babaye abere gusa nuko birumvikana basuzugiye ordre ya gisirikare ariko ibi ngibi tugaruye amaso ku butaka bw'u Rwanda muri 94 hari abantu bagiye mu bwicanyi bagende kuri urudere yo kuvuga ari igisirikare ese kuko tubyemeze yuko umusirikare yagenda para urudere ya komanda wagakurikiye nabona yuko ari kibi ntihazemo na kakano ka imanite muri we ko kumva ari umuntu ngo ngira ati kisikiza bariya basirikare bagengwa na martial law yego amategeko ya gisirikare bakagira na martial codes nizo barimo rero hari ibyo ari byose ntabwo bababwiye mu byaha bashinjwa harimo wenda kutubahiriza amabwiriza nicyo bashyira imbere gusuzugura inzego zibakuriye ibyo bagomba kubihanirwa mu gihe nyine bashyira mu gisirikare mu gihe yumva atabashije kuzakurikiza amabwiriza ya gisirikare n'ahariho hose ari yakwaka kuba umusivile nabyo biba bishoboka gusesa amasezerano nk'umusesenguzi ureba ibibera mu karere intambara buri muntu wese uri kurwana nayo 23 arimwo aza abarwanya ariko abashatse kubyemera na cyane ko ndibuka ko Retired de General James Kabarebe yavuze yuko abantu benshi barwanya 23 ari abafite gahunda yo kwanga ubwoko tutsi nyine bashaka ko buvaho bugashira ahantu hose buri urumva ko ni ikibazo muri make yakizwe n'aba basadaki binjiye hari urumva niba doctrine ya fande yawe ari ukwica abo bantu ukabyanga azagufunga nyine umujyi agifite ubutegetsi bazize ukuri mu Burundi mu kuri kw'i Burundi so ubwo umuntu ari buze kwibaza rero biratanga iki ku bandi basirikare rero bari kuba deployed hariya ku butaka bwa Congo bararwana bafite ka courage cyangwa nabo ibyo ari byo byose hari abafite iyo esprit nyine n'ubundi yo kwanga abo bantu ibyo ari byo byose nabo barabafite bahagije na bazadayo nta kibazo biri buteze ibyo ngibyo nta kibazo mu gisirikare kuko n'abatari bo bafunze uriya siriye arinda kuba muri gereza bafunze bunyoni ejo bundi banamuciye n'amande y'amamiliyari n'amamiliyari n'amahitana n'amurije ko ndi kubona ukuntu bamugenda ntacyo bazamutwara nta ife byatanze n'abasirikare niyo baba b'igihumbi bo hase ntacyo bizatanga ntacyo bizaza nubwo kuriya aba deploying abandi babarase hagaruka abandi nta kibazo kirimo icyo ngicyo ikibazo ni inkundura y'imyigaragambyo wabonye ko yatangiye kototera na Tanzania nabonye abacuruzi naho bashaka kwigaragambya bikaramuka urubyiruko rw'u ruri Burundi narwo rwigaragambije rudashingiye ku moko kuko icyatumye bari abajene bo muri Kenya bagera ku ntego yabo nuko bagiye nk'urubyiruko nta moko arimo naho mu gihe iyi rejo yacu nta biba bigoye ko habaho reaction iri collective y'abantu bose hamwe kuko umwe arabireba akavuga ati saba dedesiyo ndabari kwicana nibashake bamarane saba ipuro na saba ari kwicana nibashake bamarane rero mu gihe hataraba iyo ko gushyira hamwe cyane cyane ku rubyiruko nta kintu byatanga uyu mubano mu bihugu Rwanda n'u Burundi irifungwa ry'imipaka ngira ngo babe umupaka wafunzwe ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa mbere nyuma y'uko ndayishimiye yari yabivuze ku itariki ya 31 asaba u Rwanda ati ni rovi buzimu uzibuntu rutuyoboke tubare neza ntabwo turi bujye mu mibare ya kure ubukungu u Rwanda ruriho tugendeye ku mibare dufite igaragara yonda mu bitangazamakuru n'ibitangazwa n'indongozi bishinzwe n'ubw'i Burundi turabibona n'ibiri muri media iri fungwa ry'imipaka ry'u Rwanda n'u Burundi regardless twese duhomba
ni bande biri gushyira mu gihe umukuruta bande na barundi gute nakubwiye ko twese turi ibihugu bidakora ku nyanja dufite imiyoboro ibiri twakuraho ibicuruzwa ni Mombasa na Dar es Salaam birangira barundi bari kubona umuyoboro umwe ego kandi urumva u Rwanda rwo hari na diversité nini hari abagande hari abanyakenya bafite ama business bara abantu benshi bi Burundi bakoraga ubu ngo niyo ko ngira cyanafunguye no muri Kongo aracyafunguye abantu tuvugana makamyoni menshi n'abanyinjira muri Kongo uzabibona berekeza Rubavu nta kibazo gihari ni mu Burundi se hava yikize bira bintu bavuze ngo by'imikeke ni imikeke n'imyembe rase bwa ruyi barubize se ibintu by'imikeke ndabaga ntarabije bape ntacyo barinzi nari menye ndayishimiye aducyuriye ndewe nshobora kuzategeka indege nkazi indege n'idiye bujumbura ndiye bujumbura ngiye kwirira imikeke nkumva ibyaritse nange nayimenye aducyuriye ejo bundi ntabwo nari mbizi ntabwo nari imikeke ibyo bintu se nebise nta kintu u Rwanda rwahomba umupaka w'urundi ni wafungwa n'imyaka n'icumi So bwo reka dukomeze gukurikirana tureka bo mu kifuzo cyanjye nuko barundi narababwiye nda uko mwanyanga kose ninjye mwumva mvuga mu karakaritso ke kuri kwanya kuno ko mbikundira mu buryo umwe cyangwa ubundi nzishimira ko tuzongera tukicara ku meza amwe tukajya kuri Saga Plage namwe mu kazi Kigali aho hose ibintu twagendana neza cyane ganagadi ndagushimiye aye murakoze abakurikiye ikiganiro ndabashimiye reka tuze gusubira gutanga blessings of our blessing